ku izina ry'imana data na mwana na ra mutagatifu nyagasani yezu ni abane namwe ni cyo tuzirikane kuri ivangiri ntagatifu yo ku wa kabiri w'icyumweru cya cumi na kane mu byumweru bya litirogira umwaka B ni ivangiri yanditswe na matayo umutwe wa cyenda umurongo wa mirongo itatu na kabiri kugera kwa mirongo itatu n'umunani muri icyo gihe bazanira yezu umuntu wahanzweho na rwumbi yamuteraga kuba ikiragi rohombi imaze kwirukanwa icyo kiragi kiravuga rubanda baratangara bati nta bintu nk'ibi byigeze biboneka muri israhel abafarizayi bo baravuga bati sehe kibi umutware wa rohombi we yirukanisha rohombi yezu yazengurukaga imijyi yose n'insisiro yigisha mu masengero yabo akwiza inkuru nziza y'ingoma ari nako akiza ikitwa indwara n'ubumuga byose abonyeyambaga y'abantu abagirira impuhwe kuko bari barushye kandi bameze nk'intama zitagira umushumba Nuko abwira abigishwa be ati imyaka yeze ni myinshi nimusabere rero nyiri imyaka yohereze abakozi mu mirima ye iyo ntivanjire ntagatifu ba kirisito bavandimwe namwe mwese mudukurikira kuri cana ya yutube ibanga ry'ukwemera mukaba mushakashakana imana umutima utaryarya tubifurije amahoro ya kirisitu amahoro y'imana twumvise muri ivanje ntagatifu uburyo yezu yakijije umuntu wari wahanzweho na ruhumbi ruhumbi yarera amugize ikiragi atavuga atumva iyo ruhumbi akayimenesha akayirukana rwose rubanda bagatangara icyo gitangaza yezu yakoze cyatumye haba uburyo bubiri bwa bacyakiriye rubanda abaturage basanzwe baratangaje barashima barishima ndetse baravuga bati nta kintu nk'iki kigeze kiboneka muri isiraheli ibi bintu ntibyarigeze bikorwa ntibyari byarangiza bikorwa uyu muntu ntasanzwe ninda ukiza nkuyu ni uwa hehe bimeze bite kwakiza mbese babonaga ko ari ibihe bishya bihindutse ko haje agashya baratangara bati nta bintu nk'ibi byigeze biboneka muri isiraheli urwo ni uruhande rumwe rubanda batangara bishimye mbese bahuruye ku rundi ruhande abafarizayi bo aho gutangara bishimye ahubwo baranyeze kunyega gupinga ndetse bashaka impamvu y'uburyo barasebya icyo gitangaza baragitesha agaciro kuko gukira aho uwo muntu yari yakize ntibari kubisubiza inyuma icyari gisigaye ko hari ukugisebya gusebya kugira ngo barebe ko nibura abantu batakwemera batakurikira uwo wari umaze kugikora ari we yezu abafare zayibati se kibi umutware wa rohombe ni wirukanisha rohombe ubundi uko Yezu ukwisi yakoraga ibitangaza cyangwa se akigisha kandi ntiyigishe nk'abigisha amategeko n'abafarizayi babo abafarizayi baratangaraga ariko bakabura uko babigenza bagatangara bagashaka impamvu yo kunyenga hari mutagatifu witwa yohani kirizositone niba wavuze ati ikiri ukuri ni uko abafarizayi babonaga ko yezu kirisitu abasumbye rwose ko abarenze ko ari superiyeri kuri bo ndetse bakavuga bati ntabwo aturenze gusa arenze n'abandi batubangirije n'abafarizayi b'abakurambere batuyoboye bakibaza bati ni gute twacisha bugufi ububasha ni gute twamucecekesha ni gute atakomeza rwose kudutwara abayoboke wagira ngo barwaniraga abayoboke kuko batari bazi ubutumwa nibwo rero bashatse impamvu yo gusebya yewe ntimugire ngo kirane igitangaza ntabwo ari imana igikoze ahubwo buriya ni amashitani ni shitani nkuru irimo guhiga kwa shitani dutoya yezu uko muri ivangiri arabihuriye nta nubwo baba bitayeho wakomeje ubutumwa bwe ati ngewe naje kugira ngo intama zigire ubugingo hari benshi bashonje hari benshi basonze ijambo ry'imana basonze umukiro ahubwo ni musabe kugira ngo nyire imyaka yohereze abakozi abasaruze mu mirima ye kugira ngo umukiro ugere kuri bose mu yandi magambo nta gikumira yezu ibyo byo kumunyega ntibimubuza gukora ibitangaza ndetse no gukomeza guha ijuru n'ubugingo bwiteka abemera abamwemera abapinga ubukirisito abarwanya ubukirisito abarwanya ibya kirisito n'amasakaramuye ntago bimubuza gukora ibitangaza muri kiliziya gutora abatora ko ababatizwa mu izina rye bakabatizwa ndetse no guha ubugingo bwiteka abava muri iyi si ku upfu Yezu ukwisitu ntakumirwa nabo bamunyega yewe nta nubwo akoreshwa n'amashyi y'abantu bamwadimira bamukomera amashyi bati arakaza arakomeye batamukomera amashyi bamunyega bamwirukana Yezu wakunda kiliziya ye akomeza kuyitagata ifuza kuyikiza no kuyiha amasakaramende ni muri urwo rwego yavuze ati abakeneye umukino ni benshi uko uyivanje isoza twabyumvise ngo yabonye abantu imbaga y'abana bagirira impuhwe yezu usanga mbere akomeza imbere ntago acecekeshwa n'abantu ngo yarababonye bagirira impuguke kuko bari barushye bameze nk'inama zitagira umushumba abafariza ni mu ntukabwira babigishwabe iby'abafariza n'imubyiteho iby'abanyitashitani n'imubyiteho ahubwo bari abantu barashonje musabereho nyir'imyaka yohereza abakozi benshi yohereze abakozi mu mirima ye umukire ugere kuri bose dusabire kiliziya kugira ngo haboneke abayivukamo benshi kugira batisimu haboneke n'abashumba bayitangira mu nzego z'ubusasaridoti bwa gihereza yezu na bane namwe